Kuwa kane ukwezi kwa mbere itariki 12/2023. Uyu ni umunsi wa 12 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Witegure ugiye kubaka amazu. Igitabo cya mbere cy'ingoma ibice 15 ku murongo wa mbere. Bukeye Dawidi yiyubakira amazu mu rurembo rwa Dawidi, atunganiriza isanduku y'Imana ahantu, ayibambira ihema. Bakubwire mwene data, witegure Imana igiye kuguha kubaka amazu. Ntabwo ari imwe, ntabwo ari ebyiri, ni menshi. Uzubaka iyawe nzu yo guturamo, uzubaka iyawe nzu yo gukodesha, uzubaka iyawe nzu nka bizinesi. Imana igiye kuguha kubaka amazu. Byakire mu izina rya Yesu. Bibiliya yavuga ngo Dawidi ngo yiyubakira amazu mu rurembo rwa Dawidi. Nawe Imana igiye kuguha umwuka wo kubaka amazu. Uzakora ibikomeye kandi cyiza cyabyo muri ayo mazu yawe. Ngo uzabambira Uwiteka ihema ho, hazaba igicaniro cy'Imana mu nzu yawe. Yo, mbega ukuntu Imana yakigira neza. Rero itegure ugiye kubaka amazu no kubakisha, Imana ikugirire neza. Urakoze Mana, urakoze Mwami kutwumvaho kandi ugira neza. Urakoze kubwa mwene data umuhaye gusohoza inzozi yagize kuva kera, ibyifuzo byari mu mutima uzujuje. Ndagushima kugize neza kandi usoje amagambo yawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.